Minus ager amurure mo, ruhura viri he jose, akabo niti zari hari. Bene data bavandimwe mukundi ijambo ry'Imana mwanejejwe no gutanga uyu mwanya kugira ngo murikurikirane ndabashuje mu izina rya Yesu. Nanone nongeye gushimira Imana iduhaye uyu mwanya n'aya mahirwe kuko ikomeje kutugaragariza ibimenyetso byinshi yuko ishaka kuturokora nubwo umwanzi nawe ubugingo bwacu abwibanzeho cyane afite umugambi wo kuburimbura. Ariko Imana yaturemye, Imana yaducunguye, Imana imurusha amaboko, nzi neza yuko nituyiyegurira izatuvuvunura mu maboko y'umwanzi, izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Tugiye gukurikirana ijambo ry'Imana, tugiye kwigira ku bimenyetso Yesu yavuze byo kurimbuka kwa Yerusalemu ndetse no kugaruka kwa Yesu. Reka mbere yuko dutangira gusoma muri Bibiliya, reka twicishe bugufi duhombeka amaso yacu maze dusenge. Imana yacu nziza, Data twese udukunda ukiranuka utuye mu bwami bwo mu ijuru turagushimye, uduhaye amahirwe nk'uko usanzwe ubigenza yo kuza imbere yawe yo kubumbura ijambo ryawe ngo tukugirireho umugisha uhabwe icyubahiro. Tugushimiye ko waturinze ndetse no mu minsi y'imperuka ukaba ukomeje kuyiturindiramo, ukaba utaremeye yuko imigambi y'umwanzi yo guhitana ubugingo bwacu isohora, by'umwihariko ukaba wemeye ko tuza imbere yawe ngo tukugirireho umugisha. Turagusabye ngo umugisha uduteguririra kandi ufite ubushake bwo kutugezaho udushoboze kuwakira kugira ngo dushime izina ryawe. Uduhe umwuka wera kugira ngo atubere umwigisha mukuru, udusobanurire ijambo ryawe kandi umuntu wese umushoboze kurikuramo icyamuhesha agakiza. Uturinde ko ari umuntu ryaciraho iteka mu mutima we, uturinde ko ari umuntu ryanangira umutima kuko ijambo ryawe rijya rikora iyo nshingano, ahubwo twese imitima yacu yorohera imbere yawe kugira ngo ijambo ryawe ribashe kuyinjiramo kugira ngo ukwereze uryuru rugendo rizatubera amendeze yo kuzaba mu bwami bwawe. Ngaho ibyatugirira umumaro, turagusabye ngo ubiduhere mu ijambo ryawe muri uyu mwanya, tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu. Amena. Iyo dusomye muri Bibiliya mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo, butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka ndetse n'ubwanditswe na Mariko, hose tuhabonaho Yesu yigeze abwira abigishwa be byo kurimbuka kwa Yerusalemu ndetse n'ibyo kugaruka kwe, ndetse tubona n'ikibazo abigishwa be bamubajije, bamubaza bati ibyo bizaba ryari, ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi byo ni ibihe. Maze Yesu atangira kubasubiza, ariko ndijya ngo tuze gutinda ku kimenyetso kimwe yababwiye, kandi mbona yuko muri iyi minsi icyo kimenyetso gishaka gusohora mu buryo budasanzwe. Mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka mu gice cya 21, iyo usomye ku murongo wa 10 aravuga ngo arongera arababwira ati, ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami, kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye, kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara, hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru, ariko ibyo byose bitaraza bazabafata babarenganye babajyane mu masinagogi no mu mazu y'imbohe, babashyira abami n'abategeka babahora izina ryanjye, ibyo bizababereho kugira ngo mube abahamya. Aya ni amagambo akomeye Yesu yavuzemo ibimenyetso byinshi bizaranga kuza kwe ndetse no kurimbuka kwa Yerusalemu, kandi igihe Yesu yavugaga ibi bimenyetso ntabwo yigeze atandukanya ibimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu n'ibimenyetso byo kugaruka kwe. Ni nkaho yavuze yuko ibimenyetso bizaba mu gihe Yerusalemu izaba igiye kurimbuka ari nabyo bizongera kwisubiramo mu gihe Yesu azaba agiye kugaruka. Rero hari ikimenyetso kimwe tugiye gutindaho, dusomye kuri uyu murongo wa 11 ahavuga ngo kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye, kandi hazaba inzara n'ibyorezo by'indwara. Ndagira ngo turekure iki kintu Yesu yavuze cy'inzara. Iyo turebye mu mateka ya Bibiliya tubona uburyo inzara yagiye ikunda kubaho igaca ibintu, abantu bagasuhuka. Mu gihe cya Aburahamu yarabaye, Aburahamu asuhukira muri Egiputa. Mu gihe cya Yakobo na Yosefu yarabaye, Abisiri basuhukira muri Egiputa. Yesu yongera kugaruka mu bimenyetso byo kugaruka kwe avuga yuko hazabaho inzara mu buryo budasanzwe.
Noneho ageze ku murongo wa 20 kugeza ku 24 aravuga ngo ariko ubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo muzamenye yuko kurimbuka kwa kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba ari Yudeya bazahungire ku misozi miremire n'abazaba ari hagati muri Yerusalemu bazayivemo n'abazaba ari mu misozi ntibazayijemo. Iyo ni Yerusalemu kuko iyo minsi izaba ariyo guhoreramo ngo ibyanditswe byose bisohore. Abazaba twite nabonsa muri iyo minsi bazabona ishyano kuko hazaba kubabara kwinshi mu gihugu kandi umujinya uzaba uri kuri ubu bwoko. Igihe yavugaga kurimbuka kwa Yerusalemu avuga n'ikimenyetso kizagaragara yuko igiye kurimbuka, avuga ngo ariko ubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo muzamenye yuko kurimbuka kwa kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba ari Yudeya bazahungire ku misozi n'abazaba ari ku misozi ntibazinjire muri Yerusalemu. Yesu yavuze ikintu gikomeye, ndetse iki kintu nicyo cyaje gusohoreraho icyo kimenyetso yababwiye cy'inzara, kuko igihe bari bari muri Yerusalemu baje kugira ikibazo gikomeye cyane cy'inzara. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ko iki kintu kimwe n'ibindi bimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu kigomba kuzongera kwisubiramo igihe Yesu azaba agiye kugaruka. Iyo dusomye mu cyigisho cya mbere cy'igitabo cy'intambara ikomeye, cyigisho kitwa kurimbuka kwa Yerusalemu n'ubundi, tugasoma nko kuri page 20 haranditse ngo Kristo yabonaga Yerusalemu ishushanya isi yinangiye mu kutizera no kwigomeka, yihuta ijya gusakirana n'igihano cy'urubanza ikiriweho n'Imana. Amakuba yari ku bwoko bwagomye yashenguraga umutima we niyo yamuteye uko kurira kurenza urugero atakishwa n'umubabaro. Hano batubwiye ko Yesu yari arimo abona kurimbuka kwa Yerusalemu mo kurimbuka kw'isi yose izaba yaranze ubuntu bw'Imana. Na Yesu yabwiye abigishwa be, abwira n'abayuda muri rusange ngo kuko mutamenye igihe mwagendererewe, ndetse arababwira ngo ni kangahe nashatse kubundikira abana bawe nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo ntimunkundire, maze ahita atangira kubabwira nyine ibyago bizabaho kubera ko banze uwo mugisha yabazaniye. Kubera yuko no mu minsi y'imperuka abantu bazamaze kugaragaza ikimenyetso cyo kwanga ubuntu bw'Imana, babigaragarishije gukomeza kurushaho gusaya mu byaha, bakabigaragarisha by'umwihariko kurushaho gukuraho amategeko y'Imana, nanone bazongera bagirwaho n'igihano cyageze kuri Yerusalemu igihe Yesu yashaka kuyibundikira mu mababa ye ntibamukundire. Igihe batigeze bamenya igihe bagendererewe, maze bagakora icyaha cyo kwica abahanuzi, bagakora icyaha cyo kwica umwana w'Imana, maze bakagerwaho n'ibyago Yesu yifuzaga kubarinda. Yesu yavuze ko ibyo bintu ari ipica ntoya y'ibintu bigomba kuzabaho mu gihe n'ubundi abantu bazaba barimo bakora ibyaha bidasanzwe Yesu yenda kugaruka. Kristo yabonaga Yerusalemu mo ishusho y'isi yinangiye mu kutizera no mu kwigomeka, yihuta ijya gusakirana n'igihano cy'urubanza ikiriweho n'Imana. Amakuba yari ku bwoko bwagomye yashenguraga umutima we niyo yamuteye kurira kurenza urugero atakishwa n'umubabaro. Yabonye ukuntu amateka y'icyaha agaragarira mu butindi bukabije, mu marira no mu mivu y'amaraso by'abantu, umutima we wagiriraga imbabazi abantu bari mu kaga bari bababaye bo ku isi. Yifuzaga cyane kubacungura bose, nyamara ntabwo ikiganza cye cyari gukuraho imibabaro myinshi y'abantu. Abantu bake nibo bari gushaka isoko imwe rukumbi bari bafite yo gukuraho ubufasha. Yari afite ubushake bwo kwitanga agapfa kugira ngo abegereze agakiza, nyamara bake gusa nibo bari kumusanga kugira ngo babone ubugingo buhoraho. Rwose fotokopi niko bimeze no muri iyi minsi. N'uyu munsi Yesu arimo arashaka gukiza abantu, ariko n'ubundi nk'uko byagenze mu gihe cya Yerusalemu bake gusa nibo bashobora kwemera ayo mahirwe Yesu yabazaniye. Ariko igihe Yesu yavugaga ibyo kugotwa kwa Yerusalemu, gusakizwa kwayo, yari arimo atanga umuburo w'ibintu bigomba kuba mu minsi y'imperuka, kandi kuri iki kintu tugiye gutindaho cy'inzara nk'ikimenyetso cyo kurimbuka kwa Yerusalemu kikaba n'ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu. Ndagira ngo dusome amagambo y'ibintu byabaye igihe Yesu ibintu yababuriraga ko bizabaho byari bisohoye. Habaye ibintu bikomeye cyane, tugiye gusoma kuri page 27, ibintu bikomeye cyane, ndetse ushobora gusoma ukumva ufite gushishwa. Amagambo avuga ngo igihe Yerusalemu yongeraga kugotwa na Titusi yagwiriwe n'ibyago biteye ubwoba, umujyi wagoswe mu minsi yo kwizihiza Pasika igihe abayuda miliyoni nyinshi bari bawukoraniyemo imbere.
ibiribwa byari byarahunitswe byashoboraga gutunga abaturage imyaka myinshi iyo bibikwa neza byari byarangijwe n'ishyari no kwihorera by'udutsiko twabaga dushyamiranye bityo rero igihe umujyi warugoswe bagezweho n'amakuba yose aterwa n'amapfa urugero rw'ifu y'ingano rwaguraga italanto inzara yacaga ibintu cyane ku buryo abantu bageze aho barya impu zo ku mikandara yabo no ku nkweto zabo za sandari ndetse n'impu zabaga ku ngabo bikingirizaga ku rugamba ndagira ngo dukurure turebe ukuntu iyo nzara yari imeze kugeza ubwo abantu bashobora kurya inkweto zabo kugeza ubwo abantu bashobora kurya imikandara yabo ijambo ry'Imana rivuga yuko babanje kurya ibyo ngibyo batubwiye bari barahunitse maze birashira abantu bari bumvaga igihe cyo kugotwa kiri buze kurangira maze ubuzima bukongera bugakomeza ariko babona ibyo bintu bishize ubuzima butongeye gukomeza maze batangira kurya ibikoresho byabo bikoze mu mpu ari byo ibingibi nyine by'imikandara ari byo ibingibi by'inkweto za sandari ndetse n'ibyo bikoresho byabaga biri ku byo bikingirizaga by'ingabo abantu benshi bageragezaga gucika mu ijoro bakajya gusoroma ibyatsi byo mu gasozi byameze hanze y'inkike z'umujyi nubwo benshi bafatwaga bakicwa urwo gashinyaguro kandi akenshi n'ababaga bagarutse amahoro bamburwaga ibyo babaga bakusanyije biyemeje guhara amagara yabo abari bafite ubutegetsi bakoreraga abantu ibikorwa bya kinyamaswa n'iyicarubozo kubambi abo bashonji ibyo kurya bice cyane babaga basigaranye bashoboraga kuba barahishe ibihe byinshi ibyo bikorwa by'urugomo byakorwaga n'abantu babaga bafite ibibatunga bihagije babaga gusa bishakira guhunika bateganyiriza hazaza abantu ibihumbi byinshi barimbuwe n'inzara n'icyorezo byasaga naho impuhwe n'urugwiro bitakiriho abagabo basahuraga abagore babo n'abagore bagasahura abagabo babo washoboraga kubona abantu bashikuza ibyo kurya mu minwa y'ababyeyi babo babaga bageze mu zabukuru igisubizo cy'ikibazo umuhanuzi yabajije ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa cyabonetse mu byabaye muri uwo mujyi wagwiriwe n'akaga abagore b'imbabazi bafasha abana babo bibyariye barabateka baba ibyo kurya byabo igihe umukobwa w'ubwoko bwanjye arimbutse nanone kandi hasohoye ubuhanuzi bw'imiburo bari barahawe mu binyejana 14 byari bishize buvuga ngo umugore wo muri mwe wadamaraye akamenyera kugubwa neza utatinyuka no gukandagiza ikirenge cye kubwo kudamarara no kumenyera kugubwa neza azareba n'imbabazi nke umugabo aseguye n'umuhungu we n'umukobwa we ngo atabagaburira ku ngobyi iturutse hagati y'amaguru ye no kubana be abyaye kuko azaba arira rwihishwa kuko abuze byose kubwo kugotwa no gusakizwa ababisha wawe bazagusakiza mu midugudu yawe yose iki kibazo cy'inzara urwego cyari kiriho muri mvukunurwa cyari gikomeye kugeza ubwo nyuma yo kurya iyo mikandara no kurya izo nkweto za sandari abantu batangiye kuryana hagati yabo ngo maze umugore akareba nibambere iki umugabo aseguye n'umugabo bikaba gutyo ngo abana bajyaga bashikuza ibyo kurya mu babyeyi babo bageze mu zabukuru nta muntu n'umucira kari urutega undi muntu bigara gara yuko abantu bageze mu kigeragezo gikomeye cyane ikigeragezo k'inzara nk'uko Imana yari yarabivuze mu bimenyetso bizaranga kurimbuka kwa Yerusalemu ndetse n'ibizaranga kugaruka kwa Yesu Yesu yari yaravuze ibi bimenyetso ahagana muri 30 ariko byasohoye muri 70 igingabo z'abaroma zakoreraga Yerusalemu igikorwa kiri cy'iyicarubozo mu gihe bazaga bakabatera ntabwo baje ngo babarase ahubwo baraje barabagota bababuza uburenganzira bwose bwo kugura nkuko twabonye uburyo no mu minsi y'imperuka uburenganzira bwo kugura no kugurisha buzakurwaho kandi uwo muntu ntaze ngo arase ntaze ngo agire ikintu akubita umuntu ngo amwice akamwicisha inzara kugeza ubwo abazi ko byanze bikunza muteye kuzasaba imbabazi no kuzica amahame y'Imana icyakora Imana yari yaratanze umuburo wanditse mu ijambo ryayo yuko igihe bazabona ingabo z'abaroma zigose umurwa wa Yerusalemu bagomba kuzahunga kandi Imana ntiyatanze umuburo gusa ahubwo yari yaratanze n'agahenge abantu bagomba gukoresha maze kuko bagahunga
Amateka tubwira yuko ingabo z'Abaroma zaje kugotumurwa Yerusalemu inshuro ebyiri. Ubwa mbere zaje ziyobowe n'umugabo bita Sestius Garius, aza muri 66 araza gotumurwa Yerusalemu, ariko hashize igihe gitoya amakuru y'ibyaberaga iwabo i Roma mugeraho, maze yongera gushorera ingabo ze azisubiza iwabo. Igihe amaze kuzisubiza iwabo, niho Imana yari yaravuze yuko nibabona ingabo z'Abaroma zigose umugi bazahita bahunga. Kandi koko abantu bari barize ijambo ry'Imana neza, abantu bari bararihaye gaciro mu mitima yabo, bahise bakoresha icyo cyanze Imana ibaciriye cyo gusubirayo kw'ingabo za Sestius muri 66, maze bahita bava mu murwa wa Yerusalemu bahungira mu misozi. Imana yari yarababwiye ko nibabona icyo kimenyetso bazahita bahunga. Mu buryo bwo kubabwira uburyo byihutirwa, Imana yari yaravuze ngo nuzaba ari hejuru y'inzu ntazamanuke ngo ajye gutora umwenda mu nzu. Nubwo kuva hejuru y'inzu ukajya mu nzu ari hafi, ariko Imana yari yababwiye ati birihutirwa cyane, nimuramuka mubonye icyo kimenyetso muzahite muhunga. Imana yari yaravuze ngo umuntu uzaba uri mu murima ahinga, maze akamenya ko icyo kintu cyabaye, ntazajye kubika isuka ye, ahubwo azahita ahunga. Ko kugaragaza uburyo ibintu bizaba byihutirwa cyane. Kandi ariko njya mbabwire bene data bashiki banjye, ibintu by'Imana birakomeye, kandi Imana ibaratanze amakuru yose, ariko nta na rimwe abantu bajya bacika ku icumu ngo bakiri cyangwa Imana yababwiye, nubwo Imana iba yarababuriye. Rero ingabo za Sestius zimaze kugenda muri 66 zaragiye Yuda, bamwe barazikurikirana bazica umugenda. Niko muri iki cyigisho cyo mu ntambara ikomeye, icyigisho cya mbere havuga, ariko ingabo zaragiye zimara imyaka 4. Maze muri 70 ingabo z'Abaroma zongera kugaruka i Yerusalemu ziyobowe n'umugabo bita Titus, ari nabwo aya magambo dusomye ahangaha yasohoye, aho bavuga ngo inzara yacaga ibintu cyane. Titus amaze kugaruka ntabwo yaje ngo arase cyangwa ngo akubite urugi abayuda bari mu murwa hagati, maze Titus warazaga inyuma yawo arawugota. Muri iki gihe nibwo bari ibyo bari bafite birashira, nibwo batangiye kurya inkweto zabo za sandali zirashira, nibwo batangiye kurya imikandara yabo irashira. Bumvaga ejo cyangwa ejo bundi ibintu bizaba byahindutse, ariko uko bucya bukira ahubwo bakabona ibintu birarushaho gukomera. Icyaje kubaho nuko batangiye kuryana hagati yabo muri buriya buryo maze kubasomera, uburyo umugabo yihishaga umugore kugira ngo atamuha kutuntu duke dusigaye, n'umugore bikaba bityo kugeza ubwo batangira kubyara abana bakabarya. Ikibazo cy'inzara cyarakomeye cyane, kandi Yesu yavuze ibi bimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu abifatanya n'ibimenyetso bizaranga kugaruka kwe. Icyo ashaka kuvuga ni iki? Yari arimo avuga yuko ikintu cyose cyabayeho muri iki gihe kizongera kubaho igihe Yesu azaba agiye kugaruka. Niyo mpamvu tutari buze kureba ibi bimenyetso byinshi, turi buze kureba ikibazo cy'inzara gusa. Tujye gusoma mu gitabo cy'Ufuzwe ibihe byose kuri page ya 451, maze twumve ikijambo ry'Imana ritubwira kuri iki kibazo cyabaye mu gihe cy'Abisiraheli. Gitabo cy'Ufuzwe ibihe byose, page 451, hari amagambo avuga ngo: Kristo yaje gukiza Yerusalemu hamwe n'abana bayo, ariko ubwirasi, uburyarya, ishyari n'ubugome bya gifarisayo byari byarabujije Kristo kugera ku mugambi we. Yesu yarazi neza ibihano bizagwirira Yerusalemu, yabonye uwo murwa ugoswe n'ingabo, abaturage wawo barasonza ndetse barapfa, ababyeyi bicwa n'inzara kugeza aho barya intumbi z'abana babo, ababyeyi barwaniraga ibyo kurya n'abana babo, kandi inzara ituma impuhwe cyangwa urukundo bishira mu bantu. Yabonye ko ukwinangira kw'Abayahudi nk'uko kwagaragariye mu kwanga agakiza yabazaniye kwari kuzabatera kwanga kuyoboka ingabo zizabatera. Aya magambo arakomeye cyane, agaragaza uburyo ibibazo byari gukomera mu gihe cyo kugotwa kwa Yerusalemu, kandi koko byarakomeye kurenza uko umuntu yabisobanura, kugeza ubwo ngo byageze ubwo abantu babona n'ubundi ari ugupfa no gupfa, maze umuntu akagira cyo akiyahura agasohoka, maze ngo bahitaga bagenda bakamubambi Karuvari, ngo byageze ubwo ku musozi wa Karuvari imisaraba iba myinshi cyane y'abantu bagiye basimbuka igipangu babona n'ubundi inzara igiye kubanogonora. N'uyu munsi ijambo ry'Imana rivuga yuko icyo kibazo kizongera kikisubiramo mu gihe Yesu azaba agiye kugaruka,
kandi imana yatanze inama nkuko yari yarayitanze igiye yavugaga yuko abantu nibabona ikimenyetso bazahunga n'uyu munsi imana turi buze gusoma inama itanga ku bwoko bwayo kugira ngo buzikinge iki kintu kubera yuko abantu bakoresheje inama imana yabahaye bagasoka muri Yerusalemu kugeza ubwo iki ubwo iki kigisho kitubwira yuko nta muntu numwe w'imana wigeze ugwa muri Yerusalemu abantu bari basohotse bagahunga babonye ubuhungiro mu misozi kandi iki kibazo cy'inzara nta kigeze kibageraho iyo ndimo mvuga iki kibazo cy'inzara bintera gutekereza n'ibihe turimo kandi bihe turimo mbone yuko iki kibazo kizarushaho gukomera cyane nubwo hari ibibazo byinshi cyane bitewe n'ibihe turimo ariko ikibazo cy'inzara mbona kizagera ku rwego rwo hejuru kandi mbona yuko ari ikibazo kizageza ahantu ibintu bikomeye cyane kubera yuko uramutse unarebesheje amaso y'ibigaragara ukareba uburyo ubuzima bumeze hari ikintu gihita kigutangaza ubundi ntabwo ari ubwa mbere kuko igihugu cyaba kigeze mu bihe by'inzara ariko igihugu cyajyaga kigera mu bihe by'inzara ariko kikagera mu bihe by'inzara mu bindi bihugu abantu bashobora kuhahahira maze abantu bakabasuhuka bakajya mu bihugu bifite ibyo kurya ubwo ni uburyo bumwe bwajyaga bubaho mu gihe inzara yabaga yateye mu gihugu runaka uburyo bwa kabiri bwajyaga bubaho nuko igihe inzara yabaga yateye mu gihugu runaka byashobokaga yuko ibindi bihugu bishobora gutanga ubufasha ku gihugu gifite ibibazo by'inzara ariko ikintu gitangaje ku kibazo cy'uyu munsi nuko nta gihugu na kimwe gisigaye kivuga yuko cyihagazeho ndetse uribaza ngo mbese ibintu bigenze nkuko byagenze muri Yerusalemu kuko muri Yerusalemu abantu baratekereje batahari cyumweru ingabo za Titus ziraba zisubiyeyo maze twongere dusubire mu buzima busanzwe maze icyumweru kirashira ingabo za Titus ntizasubirayo baribaza batahari reka tugerageze turye duke mu byo dusigaranye ahari ukwezi ni kurangira Titus azaba yarambiwe yasubiyeyo Titus yo kuko iwabo bamugemuriraga ntabwo yigeze arambirwa mu kwezi yaragumye we agumaho kugeza ubwo abantu ibintu bibayobera burundu none uribaza mbese ikibazo gihari kiramutse kidakemutse mu kwezi kiramutse kidakemutse mu mezi abiri wenda reka turebe igihugu kirimo kiragenda gifasha abantu byagaragaraga ko bari ku rwego rwo hasi n'abantu barimo baragenda bafasha abantu bagenzi babo ariko se niba bari gufasha abantu bagenzi babo kandi abo bari kubafasha nabo bakaba nta hantu bakura ntabwo bari kujya ku kazi ngo wenda babone icyo bafashisha batajyayo abantu bose ntibakajyaho igihugu nacyo niba kiri gukoresha ubufasha cyabonye kera kikaba kiri gufasha abantu bafite ubuzima buciriritse uyu munsi gahunda z'ubuzima mu gihugu zikaba zihagaze akaba nta misoro irimo gutangwa mbese nibifata ukwezi bigafata biri bizagenda bite ndagira ngo mbabwire bene data bashiki banjye imana nta na rimwe abantu bajya bagwirwaho n'ibyago imana itarababuri ndagira ndibuze kubasomera umuburi imana yaduhaye nubwo nzi neza ko imana ari inyambabazi y'abantu bayitakambiye ibumva kandi ikabababarira ariko ndagira ngo dutinde cyane kuri iki kibazo cy'inzara cyabayeho mu gihe cy'irimbuka rya Yerusalemu ikibazo imana yavuze ko kizagaruka mu gihe cyo kurimbuka kw'isi ikibazo cyashegesha abantu kugeza ubwo kibageza ahantu bakora ibintu bitakirimo umuco w'abantu abantu barya kataribwa none uyu munsi turimo turabona amateka ameze nk'abaye muri Yerusalemu uyu munsi ntabwo igihugu kirimo gikora nk'uko bisanzwe kandi ntabwo ari igihugu gusa ahubwo ni isi yose abantu bamwe barimo baratangira gutaka maze abandi bakagerageza bakabafasha muko bashoboye uko umuntu yabagaruta mugenzi we ariko se niba bizagenda nk'uko byagenze Yerusalemu igihe Titus yagotaga kandi ntatahe mbese mutekereza ko bizashyira bikagenda bite reka dukoreshe ubwenge bwacu ndagira ngo mbabwire bene data iki kibazo cyabaye Yerusalemu Yesu yavuze yuko cyagomba guterwa n'ingabo z'Abaroma ingabo z'Abaroma nizo zateye iki kibazo kiremera muri ruriya rwego zibahima muri buri ruriya rwego rungana kuriya kugeza ubwo baryana n'uyu munsi ndagira mbabwire ko nubwo ibibazo biriho uyu munsi bigoye kubyitirira Roma ariko ijambo ry'Imana rivuga ko nubundi ibyo bibazo ubyihisha inyuma ni Roma ibi bibazo biriho nubwo wenda
twebwe tubona ari indwara ariko ibintu biri mwisi biba bifite imikorere ya satani ikomeye kandi yihishe cyane y'uburyarya kuko biravuga ngo gukora kuwo muntu kuzaba kuri mu buryo bwo gukora kwa satani kuzaba gufita amayeri menshi n'uburyarya bwinshi kwihishe cyane ku buryo abantu batapfa kukuvumbura. Roma niyo yateye ikibazo cyageze kuri uyu rwego mu gihe cy'irimbuka rya Yerusalemu kandi ni nayo igomba gutera ikibazo mu gihe cyacu. Niyo mpamvu uyu munsi ikibazo isi ifite Roma igifitemo uruhare kuri purusa runaka. Ndagira ngo mbasomere amagambo yanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli mu gice cya 8. Ndagira ngo ngire ikintu mvuga kuri Roma gitoye. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli mu gice cyaho cya 8 tugiye gusoma ku murongo waho wa 23. Haravuga ngo igihubwo bwami buzaba bwenda gushirira abanyabyaha bamaze gukabya umwami w'umunyabwaga umenye bitamenyekana zima imbaragaze zizaba zikomeye ariko ntizizaba ari izubwe azarimbura bitangaje azabasha ibyo yagambiriye azarimbura abakomeye n'ubwoko bw'abera azagira imigambi ituma bashishwa byose n'uburyarya kandi azishyira hejuru mu mutima we azarimbura benshi biraye ndetse azahaguruka kurwanya umwami w'abami ariko azavunagurika ntawe umukozeho. Hano barimo baratubwira ubuhanuzi buvuga ubundi iki gice kivuga iby'imfizi y'intama n'iby'isekurume y'ihene ariko baza kuvuga mihembe. Igice cya 8 reka dusome ku murongo wa 9. Kuri rimwe muri ayo mahembe hashamika agahembe gato karakura cyane kaba rinini ryerekeye ikusi n'iburasirazuba n'igihugu gifite ubwiza rihinduka rinini rigera mu ngabo zo mu ijuru ndetse ingabo zimwe n'inyenyeri zimwe ribijugunya hasi rirabisiribanga nuko ririkuza ndetse ryireshyesha n'umugabo w'ingabo rimukuraho igitambo gihoraho kandi ubuturo bwera burasenyuka. Haniyo murebye ku murongo wa 15 hari amagambo avuga ngo Daniyeli asobanurirwa ibyo yeretswe. Mu gihe Daniyeli yari arimo gusobanurirwa ibyo yeretswe yabwiwe imfizi y'intama icyo isobanura ko ari ubwami bwa Medina Persi byanditse maha, abwirwa isekurume y'ihene icyo isobanura ko ari ubwami bw'Abagiriki byanditswe maha, abwirwa yuko amahembe ane yaje kumera mu gihe ihembe rimwe ryavunikaga ari abami bane bazayobora mu bwami bw'Abagiriki. Nuko ariko yavuze ko kuri rimwe muri ayo mahembe muri ya mahembe ane hazashamika kandi gahembe. Ndajya mbabwire ko bitangaje cyane kuko yaba muri Daniyeli mu gice cya 8 havuga akagahembe no muri Daniyeli gice cya 7 nabwo havuga akagahembe kandi byose bisoza birenguriye kuri Roma. Ushobora kwibaza ngo niki kikumenyesha ko birengurira kuri Roma? Mu gihe bari batangiye gusobanura Daniyeli bamubwira iby'imfizi y'intama icyo isobanura n'isekurume n'iby'isobanura baje no kumusobanurira akagahembe ku murongo wa 23. Kandi nk'uko ryavunitse mu cyimbo cyaryo hakamera andi mahembe ane, ubwo ni ugupfa kwa Alexandre mukuru umwami w'Abagiriki mu cyimbo cyakaza abami bane bagabana ubwami bwe. Uko niko hazaza ubwami bune bukomoka muri ubwo bwoko ariko buzaba budafite amaboko nk'ay'ubwa mbere. Igihe ubwo bwami buzabwenda gushira ni igihe ubwami bw'Abagiriki buzabwenda gushira, bagiye kukubwira ikintu kigomba kubaho. Igihe ubwo bwami buzabwenda gushira abanyabyaha bamaze gukabya umwami w'umunyamwaga umenye bitamenyekana ari bugereranywa na ka gahembe azima imbaragaze zizaba zikomeye ariko ntizizaba ari izubwe azarimbura bitangaje azabasha ibyo yagambiriye azarimbura abakomeye n'ubwoko bw'abera azagira imigambi ituma bashishwa byose n'uburyarya kandi azishyira hejuru mu mutima we azarimbura benshi biraye ndetse azahaguruka kurwanya umwami w'abami ariko azavunagurika ntawe umukozeho. Ibi ni byo bintu Roma igomba gukora ndetse n'amaherezo yayo nayo yanditse hano. Ndagira ngo mbasomere ubusobanuro bwatanzwe mu gitabo cy'ibyahishuwe na Daniyeli, gitabo cy'ibyahishuwe na Daniyeli, ubusobanuro kuri iri somo ryo muri Daniyeli igice cya 8. Maze mwumve ubusobanuro ijambo ry'Imana ritanga. Hano nasomye amagambo avuga ngo igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushira abanyabyaha bamaze gukabya umwami w'umunyamwaga umenye bitamenyekana zima. Aha ngiye gusoma amagambo avuga ngo umwami w'umunyamwaga umenye bitamenyekana ninde. Mu kuvuga ibijyanye n'igihano cyari kugera ku Bayuda mbere y'uko biba bikomotse kuri ubu butegetsi, Mose abwira ishyanga rifite mu maso hagaragaza urugomo. Mbere yuko tugenda iri somo muraryumvise ry'umwami w'umunyamwaga umenye bitamenyekana, reka tubanze dusome no mu gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa 49 n'uwa 50. Ndabinginze iki kintu mu gitega amatwi kuko hari ikintu nshaka ko tuvumburamo kandi cy'ingenzi. Gutegeka kwa kabiri
igice cy'amakumyabiri n'umunani hamwe havuga imivumo n'imigisha ngiye gusoma umurongo wa 49 nsome n'uwa 50. Uwiteka azakuzanira ishyanga ryakure akuye ku mpera y'isi rizaza nk'uko ikizu kiguruka. Ishyanga uzaba utazi ururimi rwaryo, ishyanga rifite mu maso hagaragaza urugomo, ritazubaha abashaje, ritazababarira abana, bazarya abana b'amatungo yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe bagezaho uzarimbukira, kandi ntibazagusigira imyaka y'impeke cyangwa vino cyangwa amavuta yerayo cyangwa kororoka kw'inka zawe cyangwa kw'imikumbi yawe, kugezaho bazakurimburira. Bazagota imidugudu yawe yose kugeza inkike z'amabuye yawe ndende zikomeye wiringiraga zo mu gihugu cyawe cyose zizaridukira. Bazasakiza imidugudu yawe yose yo mu gihugu cyawe cyose Uwiteka Imana yawe izaba yaraguhaye. Uzarya imbuto zo mu nda yawe. Aya magambo ndasakomu yatega amatwi bene data, ngire ngo aya magambo ndimo gusoma murumva ko arenguriza kuri cyagiye cyo kurimbuka kwa Yerusalemu. Kandi hano barimo baravuga umuntu ibyo bintu byagomba guturukaho. Ngiye kongera mpere ku murongo wa 49 ngenda gake mbasaba kutega amatwi cyane kugira ngo mwumve ibintu byo kurimbuka kwa Yerusalemu, mwumve n'umuntu wagomba kubigiramo uruhare, tumugereranye n'uwanditse muri Daniyeli mu gice cya 8 ugomba kugira uruhare mu minsi y'imeruka, kuko wagomba kugeza ku munsi we kurimbuka. Mu yandi magambo ibyo muri Daniyeli gice cya 8 bivuga ibintu bigomba kwa mu minsi y'imeruka, ibyo mu gutegeka kwa kabiri gice cya 28 bivuga ibintu byo kurimbuka kwa Yerusalemu. Ni nayo mpamvu Yesu yafatanyije ibimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu n'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu. Ngiye kubasomera umuntu wanditse mu gutegeka kwa kabiri gice cya 28 kuva ku murongo wa 49, ndibuze no kubasomera muri Daniyeli gice cya 8 kuva ku murongo wa 23. Muze kumva umuntu umwe uhavugwa ariko wakoze mu gihe cyo kurimbuka kwa Yerusalemu mu gutegeka kwa kabiri, akaba agomba kongera gukora mu gihe cyo kugaruka kwa Yesu muri Daniyeli. Ikigaragaza ko muri Daniyeli mu gihe cyo kugaruka kwa Yesu nuko bavuga ngo azageza ku munsi we kugeza ubwo azarwanya umwami w'abami kandi nta uzamuvuna azahita arimbuka. Reka nongere mere ku murongo wa 49. Uwiteka azakuzanira ishyanga rya kure akuye ku mpera y'isi. Aya magambo Imana yavuze mu mivumo abisiri bazahura nayo igihe bazabatumviye Uwiteka. Ni nayo mpamvu igihe Yesu yavugaga ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu yaravuze ngo nuko mutamenye igihe mwagendererewe, yaravuze ngo nuko nashatse kubabundikira nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo ntimunkundire. Mu yandi magambo ni igihano cyo gukiranirwa kwabo cyari kirimo kubageraho, ariko kuko Yesu yarazi ko muri Yerusalemu agifitemo ubwoko bukiranuka, yatanze umuburo arabubwira ati nimubone iki kintu cyo kurimbuka kwa Yerusalemu kigeze, mwebwe b'ubwoko bwanjye nubwo ishyanga ryose ryanyanze ariko mwebwe b'ubwoko bwanjye, njyewe nashakaga gukiza umurwa wose wa Yerusalemu. Iyo baramuka banyumviye ntabwo uyu muntu yagomba kuzaturuka ku mpera y'isi ngaze kubarimbura. Imana yacu ni nziza cyane. Imana ni ko yari yavuze. Yari yavuze ati nimunyumvira nta muntu uzaturuka ku mpera y'isi ngaze kubarimbura. Ariko nimutanyumvira, nimutamenye igihe mwagendererwe, nimutemera yuko mamundikira mu mababa yanjye, nzazana umuntu uturutse ku mpera y'isi. Ariko kuko Yesu yarazi ko hari ubwoko bwe buri muri Yerusalemu, yabuhaye umuburo avuga ati nimubone uwo muntu aje. Kizira cy'umurimbuzi ingabo z'Abaroma gihagaze ahera, uzaba ari hejuru zahite yihungira ave muri uyu murwa uzaba ugiye kunywa ku gikombe gisharira giteye ubwoba. Tega amatwi. Uwiteka azakuzanira ishyanga rya kure akuye ku mpera y'isi riza nk'uko ikizu kiguruka, ishyanga uzaba utazi ururimi rwaryo, ishyanga rifite mu maso hagaragaza urugomo, ritazubaha abashaje, ritazababarira abana, bazarya abana b'amatungo yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe. Cya kibazo cy'inzara bakivuze maha, bagezaho uzarimbukira, kandi ntibazagusigira imyaka y'impeke cyangwa vino cyangwa amavuta yerayo cyangwa kororoka kw'inka zawe cyangwa kw'imikumbi yawe, bagezaho bazakurimburira. 52, bazagota imidugudu yawe. Niko Titus yabigenje, ntabwo yaje ngo kubita inzugi yaraje aragota. Bazagota imidugudu yawe yose kugeza inkike z'amabuye yawe ndende zikomeye wiringiraga zo mu gihugu cyawe cyose zizaridukira. Bazasakiza imidugudu yawe yose yo mu gihugu cyawe cyose Uwiteka Imana yawe izaba yaraguhaye. Uzarya imbuto zo mu nda yawe. Ibi bintu twabisomye mu cyigisho cyitwa kurimbuka kwa Yerusalemu, yuko abantu batangiye kurya abana babo.
kugeza ubwo umugabo yihisha umugore, kugeza ubwo umugore yihisha umugabo, kugeza ubwo umunyantegenye aribwa n'umunyambaraga. Uzarya imbuto zo mu nda yawe, inyama z'abahungu bawe n'abakobwa bawe, Uwiteka Imana yawe izaba yaraguhaye, kubwo kugotwa no gusakizwa, ababisha bawe bazagusakiza. Umugabo wo muri mwe wadamaraye akarushaho kumenyera kugubwa neza gusa, azareba n'imbabazi nke mwene se n'umugore aseguye n'abana asigaranye bakiriho, yeguha n'umwe muri bo ku nyama z'abana be azabariye, kuko ari ntacyo azabasigaranye. Kubwo kugotwa no gusakizwa, ababisha bawe bazagusakiza mu midugudu yawe yose. Umugore wo muri mwe wadamaraye akamenyera kugubwa neza gusa, utatinyuka no gukandagiza ikirenge cye, kubwo kudamarara no kumenyera kugubwa neza gusa, azareba n'imbabazi nke umugabo aseguye n'umuhungu we n'umukobwa we, ngo atabagaburira ku ngobyi iturutse hagati y'amaguru y'amagambo twayasomye muri cya cyigisho, no ku bana be abyaye, kuko azaba arira rwihishwa, kuko abuze byose kubwo kugotwa no gusakizwa, ababisha bawe bazagusakiza mu midugudu yawe. Niyo mpamvu mbabwira bene data bavandimwe, umwanzi wagomba gukora ibi bintu mu gihe cya Yerusalemu irimbuka ari we tugiye kureba kariro Roma, n'ibihe bimenyetso bitwereka kari Roma. Umva aya magambo mu kuvuga ibijyanye n'igihano cyari kugera ku Bayuda mbere yuko biba gikomotse kuri ubu butegetsi. Mose yabwiye ishyanga rifite mu maso hagaragaza urugomo, ntabwo kubwigeze kugaragara mu buryo buteye ubwoba mu byerekeye intambara nk'ubwo bw'Abaroma. Yaravuze ngo uzabona ubwoko bugaragaza bufite mu maso hagaragaza urugomo, niko mu gutegeka kwa kabiri havuga. Kugira ngo usobanukirwe izo nteruro zijinije, Mose avuga muri ibyo byanditswe byavuzwe mbere ngo ni ishyanga uzaba utazi ururimi rwaryo. Ibyo bintu nabisomye ku murongo wa 50. Ishyanga rifite mu maso hagaragaza urugomo ritazubaha abashaje ntibabarira abana, bazarya abana b'amatungo yawe. Kugira ngo usobanukirwe izo nteruro zijinije, Mose avuga muri ibyo byanditswe byavuzwe mbere ngo ni ishyanga uzaba utazi ururimi rwaryo. Ubihuje n'Abayuda, ibi ntibyashobokaga kuvugwa ku Banyababuloni. Mbese iri shyanga ryari irihe? Ntabwo ryagomba kuba Abanyababuloni cyangwa Abamedi n'Abaperesi cyangwa Abagiriki, kubera ko ururimi rw'Ikikarudaya arirwo Abanyababuloni bavugaga n'urw'Ikigiriki arirwo Abagiriki bavugaga zakoreshwaga muri Palestina. Ntabwo rero zari ururimi Abayuda batazi ku rugero runaka, zakoreshwaga muri Yerusalemu ku rugero runaka. Nyamara ibi siko byari bimeze ku rurimi rw'Ikilatini. Igihe bavugaga ngo izahagurutsa ishyanga rivuga ururimi utazi, yari arimo avuga Abaroma, kuko nibo bavugaga ururimi rudafite akantu na gatoya Abayuda bakaziho ari rwo rwitwa Ikilatini. Ikigaragaza ko atavugaga Abagiriki, Ikigiriki nicyo cyakoreshwaga muri Isiraheli kugeza ubwo cyanditswemo na Bibiliya mu isezerano rishya ryanditswe mu Kigiriki. Biragaragara ko Abayuda bari bakizi rwose, ariko Ikilatini ni ururimi rwadutse mu isi, ni ururimi rutari rutuwe ruzwi. Yari arimo asobanura ubwoko buzaza ubwo ari bwo Imana yari usobanuye mu binyejana byinshi cyane mbere y'uko Yerusalemu irimbuka. Oya, namwe nimutekereze ibintu byanditswe mu gihe cya Mose bikazasohora nyuma ya Yesu avuka, kandi koko iryo shyanga rivuga ururimi bataza akaba ari ryo riza, ngo ishyanga ritazababarira abasaza. Igere Yerusalemu yarimbukaga, ntabwo bigeze bavuga ngo abasaza nabahe, abana nabahe. Ni ishyanga rifite mu maso hagaragaza urugomo. Ndajya mbabwire bene data bashiki banjye, uko Yerusalemu yarimbuwe ni ishyanga rigaragaza urugomo, kandi rikabarimbura mu buryo bw'ubugome bw'indengakamere, aho ryaje rikagotumurwa kugeza ubwo abantu barya ibintu byabo bikoze mu mpu, kugeza ubwo abantu barya imikandara n'inkweto bagatangira kuryana kubera ikibazo cy'inzara. Nibwo buryo n'ubundi Roma igomba gukora, kandi niyo mpamvu n'uyu munsi inzara ihari. N'uyu munsi Roma ku rwego runaka ifiteho uruhare. Niyo mpamvu nabasomeye amagambo yanditse muri Danieli, bene data bashiki banjye, mba nshaka ko nkomeza kubisubiramo kugira ngo hatagira umuntu usigara. Muri Danieli mu gice cya 8 iyo usomye ku murongo wa 23, nabasomeye amagambo y'ingenzi cyane agaragaza n'ubundi Roma, kuko aravuga ngo igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushira, abanyabyaha bamaze gukabya ibyaha, igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushira, abanyabyaha bamaze gukabya, umwami w'umunyamwaga umenye ibitamenyekana zima.
mbese umwami w'umunyamwaga ninde umwami w'umunyamwaga n'ubutegetsi bwa Roma aha barimo barasobanura gahembe kuko turi gusoma kuri Tetiri ivuga ngo Daniyeli asobanurirwa ibyo yeretswe yaramaze gusobanurirwa ko imfizi y'intama ari ubwami bw'abamedi n'abaperesi yaramaze gusobanurirwa ko isekurume y'ihene ari ubwami bw'abagiriki kandi yaramaze gusobanurirwa yuko igihembe ryavunikaga ryose kurume y'ihene gupfa kwa Alexander mukuru maze mu kimbo cyaryo hakamera amahembane kwima kw'abagaba be bane yaravuze ngo kuri rimwe muri ayo mahembane hazashamika agahembe ako gahembe niko ari gusobanura hano igihe avuga ngo igihe ubwo bwami uzabwenda gushira umwami wabo Alexander yarapfuye baramaze kugabana ubwami abagaba bane bwenda gushira umwami w'umunyamwaga zima hashamika agahembe gato umwami w'umunyamwaga umenye bitamenyekana zima imbaraga ze zizaba zikomeye ariko ntizizaba ari izubwe mbese imbaraga za Roma zizaba ari izande kugira ngo umenye imbaraga za Roma nyirazo wasoma mu byayishuwe mu gice cya 13 ahavuga ngo ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa izamuka iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7 ku mahembe yo hari ibisingo 10 no ku mitwe yo hari amazina yo gutuka Imana iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe n'amajanja yo saga na yaruko akaruga kayo kasaga n'akintare cyakiyo kakihe imbaraga zacyo iri somo ravuga imbaraga ze ntizizaba ari izubwe ahubwo cyakiyo kakihe imbaraga zacyo mbese cyo kaninde ni satani nico cyahaye inyamaswa igereranya uburoma imbaraga zacyo ntago ari imbaraga gusa bamuhaye kiyi imbaraga zacyo intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bwacyo bukomeye kandi bene data bashiki banje ndajya mbabwire ko Yesu yafatanyije ibimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu n'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Yesu yagaragaje yuko umuntu warimbuye Yerusalemu ari uzarimbura abantu mu minsi iheruka kandi yagaragaje yuko uburyo Yerusalemu yarimbutse uburyo yarimbuwemo mu buryo bwo kubicisha inzara kugeza ubwo baryana nibwo buryo nubundi azakoresha ndagira ngo mbabwire ko n'uyu munsi ikibazo kiriho gifitanye isano n'icyariho muri Yerusalemu ndimo ndibaza ikibazo mbese uyu munsi ubutegetsi burimo burafatisha abanyarwanda bukabaha ibyo kurya wenda bimeze nka cyagihe abantu barimo barya ibyo kurya basanze bihunitse noneho uyu munsi abaturage bifashije barimo barafasha abagenzi babo batifashije ubwo turacyari kuri wa murongo wo muri Yerusalemu ijya abantu barimo barya ibyo ba unitse ndetse n'igihe bari batangiye kurya imikandara yabo n'inkweto zabo ariko reka twibaze ikibazo ndagira ngo dukoreshe ubwenge bwacu twibaze ikibazo none ikibazo nikidakemuka mu mezi abiri kuko abayuda barategereje batahari mu kwezi Titus aragenda ariko mbabaze mbese yaragiye igisubizo ni hoya ntabwo yagiye none se kuyu munsi ikibazo cy'inzara gifashe isi yose abo ngabo se bavuga ko bifashije bagomba gufasha abagenzi babo none ko nabo bagiye gufasha abagenzi babo bakamanuka bakagera kuri uwo murongo hasi bo bazafashwa nande ndajya mbabwire yuko ukuntu abaroma barimbuye Yerusalemu nirwo rwego bagomba kurimbura isi ni nayo mpamvu Yesu yafatanyije ibimenyetso byo kugaruka kwe n'ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu niyo mpamvu umuntu dusomye mu gutegeka kwa kabiri umuntu ufite mu maso hagaragaza urugomo umuntu bigaragara akavuga ururimi abayuda batazi umuntu utababarira abasaza n'abana yari Roma nshuti zanjye muvandimwe kandi niwe dusomye ugomba gukora muri Daniyeli mu gice cya 8 mu minsi iheruka nanone afite isura nk'iyo yari afite umwami w'umunyamwaga umenye ibitamenyekana zima ndagira ngo mbabwire birakomeye cyane kandi ikibazo cy'inzara kigomba gufata intera ikomeye cyane kubera yuko Yesu yari yarabwiye abigi yari yarashatse gukiza abayuda muri rusange bityo ashaka kubabundikira nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo ariko abayuda barananirana uyu munsi Yesu yifuza gukiza abatuye mu isi yose ariko mbese bazacika ku icumu abayuda batacitseho bashoboke igisubizo ni hoya amakuru y'ibyabaye niyo yongera kisubiramo ariko mu gihe Yesu yarananiwe gukiza abayuda bose yibwiriye ubwoko bwe bwari bukiri muri Yerusalemu arabubwira ngo nyebwe nimubona ibi bintu bibaye byo kugotwa kwa Yerusalemu bwo kuza k'ingabo z'abaroma zikaze Yerusalemu uzaba ari hejuru y'inzu azasohoka ahunga ajya mu misozi kuko umurwa uzaba ugiye kurimbuka kandi uzarimburwa n'inzara mbega ibintu bidasanzwe mbega makuru mbega kwisubiramo
uyu munsi ndagira mbabwire yuko nubwo uyu munsi hari ikibazo cy'inzara, ikintu kigaragaza ko ijambo ry'Imana riri ryiza kandi ari ukuri, ikintu kigaragaza ko Imana itabeshya, ntabwo ikibazo cy'inzara kiri ikigana ricyo kiri mu cyaro. Kubera yuko Imana yavuze ko abantu bagomba kuva mu murwa, kuko yababwiraga ko mu misozi hari ubuhungiro bazabona, mu gihe Titus azaba yagoteye mu mujyi abari mu murwa yabagose, abazaba bagiye bazaba kibona ibintu byo kurya, nubwo baba batarya nk'uko bashakaga ariko bazafite ibyo kurya. Bene data bashikibanye, ndabararika cyane kugira ngo mwumve umuburo w'Imana. Ehe, kugira umuntu uzaguye Yerusalemu, nta muntu w'Imana n'umwe wigeze ugwa mu murwa, bose bumviye umuburo Yesu yabahaye kandi bari barahunze. Mbese ikibazo cy'inzara muragitekereza? Ikibazo cyakoreshejwe kugira ngo Yerusalemu irimbuke? Ikibazo cyakoreshejwe maze abantu bakagera ahantu utatekereza, hahandi umugore wadamaraye, wa wundi udatinyuka gukandagiza ikirenge cye hasi? Mbega ukuntu abantu bagiye kukonkoboka bakamanuka, ba bantu bajya kubona bakomeye cyane, ba bantu bajya kubona bagenda mu modoka henze cyane, bagereranywa na wa mugore wadamaraye udashano gukandagiza ikirenge cye. Bibiliya irakomeye cyane kandi iratangaje. Gutegeka kwa kabiri, iri somo ndarisubiramo cyane. Mbega uburyo abantu bagiye gukonkoboka cyane kubera kugotwa no gusakizwa. 28 umurongo wa 56. Ariko kugira ngo mpere ku mugabo wadamaraye, reka mpere ku murongo wa 54. Umugabo wo muri mwe wadamaraye akarushaho kumenyera kugubwa neza gusa. Abo bagabo turabafite badamaraye, abagabo batigeze bagira umuruho n'umwe bagira, bamenyere kugubwa neza gusa. Umugabo wadamaraye akarushaho kumenyera kugubwa neza gusa, azareba n'imbabazi nke mwene se n'umugore aseguye n'abana be asigaranye bakiriho, yeguha n'umwe muri bo ku nyama z'abana be azabariye, kuko ari ntacyo azaba asigaranye. Mbega ukuntu uyu munsi ntekereza ko i Kigali hari abantu bashobora kuba bakwihisha, akihisha umugabo akajya kurya nko muri resitora. Mbega ukuntu umugore ashobora kubikora gutyo akabwira Imana ati ntundenganye byakomeye, wa wundi wadamaraye umutajyaga utazaho ibibazo byari kumuhera ngo bimugereho, wa wundi wari waragize ikintu wagiye ngo ni ukwizigama guhagije. Bibiliya irakomeye cyane, umuntu wayishingikirijeho cyangwa akagendera mu mahame yayo niwe wenyine igiti kizajya kigwa ahantu amaze kuhashingura ikirenge, kandi niwe wenyine uzajya wikinga ibibazo. Uwo ni umugabo wadamaraye maze kubabwira. Reka mbabwire umugore wadamaraye, umurongo wa 56. Umugore wo muri mwe wadamaraye akamenyera kugubwa neza gusa, utatinyuka no gukandagiza ikirenge cye kubwo kudamarara no kumenyera kugubwa neza gusa, azareba n'imbabazi nke umugabo aseguye n'umuhungu we n'umukobwa we, ngo atabagaburira ku ngobyi iturutse hagati y'amaguru ye no kubana be abyaye, kuko azabarira rwihishwa, kuko abuze byose kubwo kugotwa no gusakizwa, ababisha bawe bazagusakiza mu mudugudu wawe. Ngo hagomba gusohora amagambo avuga ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yabyaye ntababariro yonsa? Ngo ayo magambo agomba kubona igisubizo kivuga ngo yego. Mwene data mushiki wanjye, inzara ni ikintu gikomeye cyane. Ndagira mbabwire inzara ebyiri zabaye mu mateka. Mbabwire inzara yabayeho mu gihe cyo kurimbuka kwa Yerusalemu, iyo Yesu yavuze mu bimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu n'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu. Ariko ndagira mbabwire izindi nzara ebyiri zikomeye zanditse mu mateka, inzara yabayeho mu gihe cy'umwami bita Ahabu. Iyo nzara yari ikomeye cyane, nimuzasoma muri Bibiliya zanyu muzasanga iyo nzara yari ikomeye mu buryo bukomeye budasanzwe, kuko bagaragaza yuko inzara yarateye imara imyaka 3 n'amezi 6, imyaka 3 n'igice, abantu baragerageza bakoresha ibyo bafite birarangira, maze abantu nanone batangira gukora ibyamfura mbi. Igitabo cya mbere cy'Abami igice cya 18 dusome umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Hari amagambo avuga ngo nuko hashize iminsi myinshi ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Eliya ubwo wari umwaka wa 3 inzara iteye, riti genda wiyereka Ahabu nanjye nzavuba isi imvura. Nuko Eliya aragenda ajya kwiyereka Ahabu. Icyo gihe inzara yari nyinshi cyane i Samariya.
umurongo wa gatanu aha babwiro badi ati umva ugende igihugu cyose no ku masoko y'amazi yose no kutugeze twose ahari twabona yutwatsi two gukiza amafarashi n'inyumbu bikabaho ntidupfusha amatungo yacu yose nuko bagabana igihugu kugira ngo bakigende cyose aha banyuriye nzira na obadia anyuriye nzira inzara ari nyinshi cyane inzara rero ni ikintu gikomeye kandi cyagiye kibaho mu mateka ndetse ni usomye mu gihe cy'umuntu bita Elisa ubona yuko habaye indi nzara ikomeye yanditse mu gitabo cya kabiri cy'abami mu gice cya gatandatu yusomye ku murongo wa 24 kugeza wa 30 ngo iyo nzara nayo yabaye nyinshi cyane ngo kugeza ubwo igihe umwami yari arimo atembera hejuru y'inkike ngo umugore yaramubwiye ati ndengeranya kubahwa mwami ngo ari ku mwami aramubaza ati Uwiteka natakurengera ndakurengeza iki mbese icyo nkurengeza ndagikuraho duhurira none se ndagikuraho twengera ariko aranamubaza ariko se ubundi ndakurengera habaye iki maze uwo mugore aramubwira ngo ejo umugore mugenzi wanjye yaranshutse ngo ninzana umwana wanjye tumurye ngo uyu munsi nawe ari buzanuwe none uwe yamuhishe ngo umwami yumvise ibyo binashishimura imyenda yaravuga ati ibintu birakomeye cyane mbega uburyo ikibazo cy'inzara kigeze kure cyane mbega uburyo uyu munsi ndabizi neza imana ishobora kugira ikikorera ubwoko bwayo buri kuyitakira ubwoko bwayo bwirengagije imiburu imana yabuhaye uyu munsi bukabukira ahantu imana yabubwiye ko bugomba kuva imana kubwo kuyitakira kubwo bwoko bwayo ishobora gutanga gahenge ariko ndajya mbabwire bene data imitima y'abantu iragoranye cyane nubwo nzi ko hari abantu benshi cyane barimo bazamura amasengesho yabo mu ijuru babwira Imana batu utubabariye rya none ariko ijambo ry'Imana avuga ngo Imana ibabariye abantu ntibabura kongera kwica amategeko yayo ndajya mbabwire ko nako gahenge karamutse kabonetse abantu ntibashyira mu bikorwa ijambo Imana yababwiye bakongera bakabona hari ibindi bintu bagomba kubanza gukemura bamwe babwira Imana bati umwana ageze mu gihembwe hagati reka umwaka uzarangire maze Imana nzabona ngende abandi batanga izindi nzitwa Niyo mpamvu Yesu yari yaravuze kugira ngo agaragaze ko inzitwazo nta gaciro zifite yari yaravuze ngo uzaba ari hejuru y'inzu azahita agenda atanyuze mu nzu uzaba ari mu murima ahinga azahita agenda atanyuze mu rugo kubika isuka kubera ko ibintu bizaba byakomeye reka dutekereze ko Imana ishobora gutanga gahenge reka dutekereze ko Imana ishobora guca kayira ku bwoko bwayo buri kuyitakira reka dutekereze ko hari abantu barimo bigaya ubugoryi bwabo no kuba barasuzugwa ijambo ry'Imana reka dutekereze ko hari abantu bari kubona ingaruka ziri kubageraho bazifiteho uruhare none bakaba barimo batakira Imana Imana ikaba igiye guca kanzu ku bwabo mbese n'abantu bangana ikibazongera bagaha Imana urwitwazo bakamera nk'ikigisha Imana ibigishije batakibonye Imana yaduhaye imiburo nifuriza gusoza nongeye kwibutsa abavandimwe bene data n'abashiki banyu mbere yuko mbibutse imiburo ndagira ngo mbanze mvuge mu ncamake ikintu tumaze kuganiraho tuganire ku kintu cyitwa irimbuka rya Yerusalemu n'irimbuka ry'isi turebye isano iri hagati y'ibyo bintu bibiri tubonye yuko Yesu yaje mu isi ashaka yuko ubwoko bw'Abayuda bwemera akabubundikira mu mababa ye kugeza ubwo ingabo z'Abaroma zitari kugera i Yerusalemu ubwoko bw'Imana bwari kugira umutekano n'umudendezo ntabwo bwari gusakizwa iyo bwemera Yesu Yesu yaravuze ngo kuko mutamenye igihe mwagendererewe niyo mpamvu abanzi bawe bazakubaka uruzitiro kuko utamenye igihe wagendererewe kandi tubonye yuko icyo kintu cyabaye cyo kuba abantu baranze Yesu bikabageza kuri ziriya ngorane n'uyu munsi Yesu yavuze ko ari byo bizaba biriho mu gihe Yesu azaba agiye kugaruka isi zaba yaramwanze kandi zaba yiteguye kugwa mu ngorane nk'izo Yerusalemu yaguyemo cyo ni ikintu kimwe gihuye icyakabiri tubonye yuko umuntu wagize uruhare mu kugeza Yerusalemu mu ngorane nk'uko tubisomye mu gutegeka kwa kabiri igice cya 28 ni ingabo z'Abaroma aho dusomye iby'umwami ufite mu maso hagaragaza umunya n'umujinya umwami uvuga ururimi abayuda batazi umwami utababarira umusaza n'umwana n'ingabo z'Abaroma ndetse tubonye yuko umuntu ari uzongera gukora mu minsi iheruka aho tubisomye muri Danieli mu gice cya 8 ku murongo wa 23 kugeza wa 26 ingabo z'Abaroma nizo zakoze ni nazo zizakora cyo ni ikindi cya kabiri tubonye gihuye icya gatatu tubonye uburyo bakoresheje i Yerusalemu baraje baragota ntibaza ngo bagire ikintu barasa cyangwa bakubita bo baragota noneho inzara bariyo yica abantu
kugeza ubwo umugore wa damaraye utatinyo ukandagira hasi amanuka kugeza ubwo agera hahantu hasi hanyuma mbabwe ko iyo ndebye ibintu biri huyu munsi kareba uburyo igihugu gifite ikibazo hareba uburyo isi ifite ikibazo ndibaza nti mbese ibyo bintu byanditse muri bibiliya nibyo byatagiye kohereza ibishashi byabyo nababwe ko abantu bari barumva inama ya Yesu bagasoka muri Yerusalemu icyo kibazo cy'inzara nticyabarebaga icyo kurya abana babo nticyabarebaga bari baragiye ahantu mu bwihisho bene data bashiki banje mbabwiye yuko inzara iri huyu munsi ninzara itandukanye n'izindi zabayeho ishobora kubisoza ubu buhanuzi kubera yuko izindi zabayeho yabaga mu gihugu ikindi kikagifasha yabaga mu gihugu abantu bagasuka bakajya guhahira handi uyu munsi si yose ifite ikibazo kimwe abafasha abantu bazagera ubwo bagera ku murongo nabo wabo bafasha keretse ikibazo gihagaze kandi abantu bategereje ko ingabo z'abaroma zitaha baraheba n'uyu munsi ikibazo cy'inzara nicyo kizica abantu niyo mpamvu Imana yatanze inama ngiye kukubwira inama ikomeye cyane inama Imana yari yarahaye ubwoko bwayo bwari Yerusalemu bwa bundi bwayumviraga yarabwiye ngo ubwo Yerusalemu yose yanze ko nyikiza mwebwe nimubona iki kimenyetso muzahite mujya mu misozi muve mu murwa reka twumve inama Imana yaduhaye ngiye kubasomera paragrafi imwe imwe mu bitabo bitatu mfite hano paragrafi ya mbere ngiye kwesoma mu gitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ndabasomera ku cyigisho cya karindwi kivuga ngo gutura mu cyaro noneho mbasomere paragrafi imwe ya 434 ivuga ngo inshuro nyinshi Uwiteka yatwigishije ko abizera bagomba kwimurira imiryango yabo bakayikura mu mijyi bakayijyana mu cyaro aho bashobora kwibonera umusaruro w'ibibatunga kuko mu bihe bizaza ikibazo cyo kugura no kugurisha kizaba gikomeye cyane tugomba gutangira gushyira mu bikorwa amabwiriza twahawe inshuro nyinshi agira ati musohoke mu mijyi mujye gutura mu turere tw'icyaro aho amazu atarundanye aho muzagirira umudendezo wo kudakomwa mu nkokora n'abanzi banyu mbese murumva inama Imana yaduhaye mu cyigisho cya karindwi mugomba kugisoma cyose cyo mu gitabo cy'ibyaduka kiravuga ngo gutura mu cyaro inama Imana yari yarahaye ubwoko bwayo bwari muri Yerusalemu yarabwiye ngo uzaba ari hejuru y'inzu azasohoke ava mu mujyi ajya mu cyaro ndajya mbasomera amagambo ari mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranijwe ndasoma paragrafi imwe ari ku cyigisho cya 45 kivuga ngo guhamagarirwa gutura mu cyaro ndasoma amagambo ari kuri page 287 avuga ngo ntabwo tugomba kuba aho tuzahatirwa kugira isano ya bugufi n'abatubaha Imana akaga kerekeranye no kubahiriza umunsi wa mbere w'icyumweru kari hafi kuza uruhande rw'abizihiza umunsi wa mbere ruragenda rwikomeza mu kwigomba ibinyoma kandi bizaba bisobanuye akarengane ku bantu baziyemeza kubahiriza isabato y'Uhoraho tugomba kubaho dushobora kubahiriza itegeko ry'isabato uko ryakabaye ryose Uhoraho aravuga ati mu minsi itandatu ugikora abari ukoreramo imirimo yawe yose ariko wa karindwi ni isabato y'Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo wose ukoraho mu kuva mu gice cya 29:9 ni kwavuga kandi tugomba gushishoza kugira ngo tutishyira aho kubahiriza isabato bizadukomerera twe n'abana bacu aho hantu ni mu mijyi yaba mu buntu bw'Imana twabashaga kubona ahantu hitaruye imijyi Uhoraho yakwifuza ko twayitarura imbere yacu hari ibihe bisheshana iyi imbaraga zikoreshwa n'abami zifatanya n'ibyiza biterwa n'uko umutware wabo ari munsi y'ubuyobozi bw'Imana iyo imbaraga yifatanije n'icyaha iba yifatanije n'ibikoresho bya Satani kandi zakorera kurimbura b'Imana abaprotestanti bashyize isabato y'ikigirwamana y'isabato y'Imana yagombaga kuba kandi baragera ikirenge mu cy'ubupapa kubera iyi mpamvu mbona ko ari ngombwa ko ubwoko bw'Imana busohoka mu mijyi bukajya mu cyara hitaruye aho bubasha guhinga imirima yaba mu bantu b'Imana twabasha kubona ahantu hitaruye imijyi Uhoraho yakwifuza ko twayitarura imbere ya hari ibihe bishishana iyo imbaraga zikoreshwa n'abami zifatanya n'ibyiza biterwa n'uko umutware wabo ari munsi y'ubuyobozi bw'Imana iyo imbaraga zifatanya n'icyaha iba yifatanije n'ibikoresho bya Satani kandi zakorera kurimbura b'Imana abaprotestanti bashyize isabato y'ikigirwamana aho isabato y'Imana yagombye kuba kandi baragera ikirenge mu cy'ubupapa kubera iyi mpamvu mbona ko ari ngombwa ko ubwoko bw'Imana busohoka mu mijyi bukajya mu cyaro ahitaruye aho ubasha guhinga imirima kandi bukishakira umusaruro wabwo muri ubwo buryo
bashobora kurera abana babo babatoza imyitwarire yoroheje kandi myiza. Ndabona ko ari ngombwa kwihuta kugira ngo hitegurwe igihe cy'akaga. Muvandimwe mushiki wanjye, Imana irakugira inama cyane, kandi ndagira ngo nkugire inama yo gusenga cyane kugira ngo usabe Imana kuba yagucira kanzu, kuko ingorane ziriho uyu munsi ndabizi ko ntaho wazinyura ngo ujyaho mu cyaro, ariko ndagira ngo nkubwire yuko icyaha ugomba kukishinja wowe. Ntuzakigereke ku Mana nunabona ugeze ku rwego nk'uru abi Yerusalemu bagezeho rwo kurya abana babo. Abantu bashobora kwibaza bateri kose Imana iterera ubwoko bwayo kugeza ubwo bugera kuri ruriya rwego. Imana itanga imiburo, iyo miburo niyo iba yihishemo ubwihisho, iyo miburo niba yihishemo uburinzi. Iyo abantu batayubahirije bagerwaho n'ikintu Imana yifuzaga kubarinda. Icyo nagusaba uyu munsi, ndagira ngo utakambire Imana nk'umuntu udafite uburenganzira, ahubwo uyitakambire nk'umuntu wishe isezerano ry'Imana, nk'umuntu wagezweho n'akaga umeze nk'ukikururiye, maze uyibwire uti Imana irya none ongera unshire icyanzu. Imana ni nyambabazi, kandi igihe Imana izagucira icyanzu ukabona agahenge karabonetse, uzakore nk'uko Yesu yari yarabwiye abigishwa be akabibwira ubwoko bwe muri rusange. Yarabwiye ngo uzaba ari hejuru y'inzu ntazajye mu nzu kugira ngo yerekane ko ibyo bintu bizabyihutirwa. Ndagira ngo ntuzatange urwitwazo rw'abana batararangiza umwaka mu ishuri, ntuzatange urwitwazo rw'ibintu ufite muri stoke bitaragurwa ngo birangire. Ndabizi ko umugabane munini bazatanga urwitwazo, ariko wowe ndakurarika mu izina rya Yesu kugira ngo ntuzatange urwitwazo. Ushobora no kuza gusoma mu gitabo cyitwa Inama zigirwa Itorero ku cyigisho cya 25 cyitwa ngo urugo rwa Gikristo, uri buze kubona yuko Imana iguhamagarira kujya mu cyaro. Imana rero iha umugisha umuntu wese wumvise ijambo ryayo. Iha umuntu umugisha wese ufite umutima mwiza wo kutarwanya Imana ahubwo wo kuyiyegurira. Imana ikurebesha amaso y'imbabazi. Ubwo uyu munsi ikibazo n'ubundi kigomba kuba nk'uko byagenze. Ubwo n'ubundi abantu bagomba kwicishwa inzara. Buriya ndimo ndabivuga mukabona ni ibintu byoroshye, ndetse mukavuga muti uyu muntu arimo arakabya cyane, ariko ndabizi ko bamwe mwatangiye kubona ibishashi by'ibyo bintu ndimo kubabwira bibageraho. Abantu bazicishwa inzara, icyo gihano nicyo Roma yahanishije abantu b'i Yerusalemu. N'uyu munsi inzara iriho, Roma ibifitemo uruhare ku rwego runaka, kandi Imana iyo ntizabuza Roma gukora inshingano zayo, ahubwo izagira ubwoko bwayo inama kugira ngo iyo nama itume bwikinga ibyago bizaba biri mu isi. Mbese n'abantu bangana iki uyu munsi bashobora kwihana no kwiyegurira Imana? N'abantu bangana iki bashobora kwisaba imbabazi? N'abantu bangana iki bashobora kwihana gukererwa kwabo? Ijambo ry'Imana rivuga ko hari abantu koko batagiye mu cyaro, kandi Imana ikaba itabaryoza urubanza. Urugero, n'abantu batabona ubushobozi bwo kujyayo, abantu n'ubundi ubuzima bwabo buri kwihangi, abantu abo ngabo wenda Imana ishobora kuzareba ukuntu ibarwanaho mu mbabazi zayo. Ndabaha urugero, Imana yigeze irwana ku muntu biteriya igihe inzara yari nyinshi cyane, yanzara nababwiye ateye mu gihe cy'umwami Ahabu, maze Imana irwana kuri Eliya mu buryo bw'igitangaza. Ngiye kubabwira, yamurwanyeho kugeza ubwo Eliya yigeze kurya ibiryo rimwe abigenderaho iminsi 40. Reka mbabwire, Imana kubera ko ari izi impamvu tutakoze ibintu, hari igihe ibona ikabona ko atari ukurwanya umucyo wayo no kurwanya ijambo ryayo, ikaba izadukorera ikintu kimeze nk'igitangaza ku buryo ushobora kuzajya urya nka rimwe ukamara iminsi 30 utongeye gusonza. Icyo ni ikintu kimwe Imana yakoreye Eliya mu gihe inzara yari nyinshi cyane cy'ibintu mu gihugu cya Isirayeli mu gihe cy'umwami bitahabwa. Icya kabiri, Imana yakoresheje ibikona bizana imigati n'amazi biyahereza Eliya ararya. Imana ishobora kuzakorera igitangaza abantu bafite ubushake bwo kumvira itegeko ry'Imana, ariko bakaba badafite uburyo. Imana izabakorera igitangaza, ariko se wowe ufite uburyo wumva Imana yakugenzereza iti? Imana yaje kohereza Eliya ku mupfakazi w'i Sarefati maze aramutunga, maze muri urwo rugori Eliya yari arimo Imana ihakora igitangaza. Ibyo Imana ishobora kuzabikorera abantu bashobora kuzaba bari mu mujyi, ariko ibyo bintu kwaba kwaba atari ukubera amahitamo, atari ukubera ko bakunze umujyi, atari ubushake, ari ukubera kubura uko bagira.
hari abantu bashobora kuba bari mu mujyi uyu munsi bakaba bakirimo gutekereza barimo bashakisha inzira rimwe na rimwe wenda batanabyumvikanaho nk'imiryango cyane cyane ku uyu munsi imiryango myinshi cyane izagongana kuri iki kintu cyo kujya mu cyaro umugabo n'umugore ntibazabyumva kimwe ababyeyi n'abana ntibazabyumva kimwe kandi ndajya mbabwire nk'uko Loti yavuye i Sodoma ari ku muryango ukarimbukirayo niko abantu benshi cyane bazananirwa kumvikana kuri aya mahame kugeza ubwo icyemezo kizafatwa na bamwe mu bagize umuryango mbega uburyo umuryango uzafata icyemezo cyarimwe umugabo n'umugore n'abana bakumvikana ku mahame y'Imana mbega ukuntu uzabugize ndakwifuriza umugisha muvandimwe wanjye kugira ngo uyu munsi usabe Imana imbabazi kubwo igihe wamaze utumvira umurongo wayo kandi agira ngo uyu munsi wemere mu mitima wawe no mu bwenge bwe kingaruka zikuriho waziteye ndagusaba ngo uyu munsi kuri Imana hurubanza ahubwo uyu munsi uyitakambire umeze nk'usaba ikintu udafite uburenganzira ahubwo ubwira Imana uti Imana kubwo imbabazi zawe mbabarira kandi umpandi mahirwe Imana yacu inyambabazi ntekereza ko izagira ikikorera abantu bari gutaka gutya ikabacira icyanzu kiminsi mice cyane babandi batari buze gutanga impamvu z'abana bari ku mashuri babandi batari gutanga inzitwazo za stock itarashira Imana igiye kwacira icyanzu izababwira ngo ngahuri hejuru inzu nasoke agenda atanyuze mu nzu mbese uzaba uri muri ubwo ruhande reka ukomeze usenge waturira Imana icyaha cyawe uburyo washidikanyije ijambo ryayo uyibwira ingorane bikugezeho kandi uyisabe kuguha andi mahirwe reka ngusabe cyane kugira ngo nanjye ngusabire kugira ngo Imana yumve gusenga kwawe kandi kugirira neza kubwo imbabazi zayo mu izina rya Yesu umwami wacu amena reka dusenge Imana yacu nziza isoko y'ibyiringiro igitare cyisungwa n'amahanga turagushimye cyane kubwo imbabazi nyinshi ugira turagushimye kubwo umurava ugira turagushimye kubwo inzira zawe zisobanutse zitari mu mwijima na muke turagushimye ko ikintu cyawe cyose kiri ku murongo kandi wifuza ko tugendana nawe kugira ngo tutazagira igikuta tugonga ahubwo kugira ngo tujye tugenda mu nzira iharuye dushime izina ryawe tugushimiye imiburo waduhaye watubwiye yuko tugomba gusohoka mu migi tukajya mu byaro aho dushobora guhinga ubutaka watubwiye ko imigi zagwirwaho n'ibyago bikomeye cyane nk'ibyagwiriye Sodomu na Gomora nk'ibyagwiriye imigi yo mu gihe cya kera kandi ibyo byago bizajya biba bingana n'uko gukiranurwa kw'abatuye iyo migi kungana wabwiye ubwoko bw'Imana ko bugomba kwiyufura tugushimiye izo nama kandi Imana turagusabye ngo umuntu wese wakeresheje umuburo uyu munsi akaba arimo gutakambira yihana ibyaha bye kandi agusaba kumuha andi mahirwe umwumve kandi umugirire neza reka ubuntu bwawe bube mu mitima yacu tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu amena.